Reka nongere mbifuriza amahoro y'Imana mwe mudukurikira hano kuri Juri TV. Niba uri mushyashya hano ukaba utarakanze subscribe, ntabwo usabwe kubikora. Ni akajambo k'umukara kanditse mu Cyongereza cyangwa sabone mu Gifaransa. Kanda ku nzogera ibiri ku ruhande kugira ngo ujye urura update igihe cyose twaprodinze video nshyashya. Ni katinesi mujye kubana mu nkuru nk'ibisanzwe. Dukomeze twibuke kandi tuniyubaka. Mbahaye ikaze. Ku ya mbere kwakira 1990 ni itariki idateze kwibagirana mu mitima y'Abanyarwanda, kuko ari wo munsi hatangiye urugamba nyirizina rwo kubohora u Rwanda kuva ku ngoyi y'ubutegetsi bubi bwimakaje amoko, itonesha, ivangura n'ibindi byagejeje kuri Jenoside yakorewe Abatutsi igahitana abarenga miliyoni. Ni urugamba rw'amateka rufatwa nko gucungurwa ku Rwanda n'abarutuye, aho ingabo zaho zari za RPA zahanganye neza FAL kugeza zitsinze. Amafoto n'inyandiko z'amateka y'urwo rugamba bigaragaramo intama y'isekurume yagendanaga n'ingabo ndetse yanabanye na z'imisitari mike igahorana nazo, gusa batari bake bakunze kwibaza iyo ntama yaturutse naho yarengeye. Umuyobozi ushinzwe amateka muri Minisiteri y'Ingabo y'Igihugu Lieutenant Colonel Ndore Rurinda yatangarije igihe ko iyo ntama ingabo zayitungaga nk'andi matungo asanzwe abana n'abantu. Yagize ati "Twabanye nayo rwose igihe kirekire, ingabo 600 zari Kigali zazanye nayo, bamaze kuyihageza irabura uko yaje ni nako yagiye. Iyo ntama ifite amayobera akomeye cyane, ntabwo tuzi igihe yaziye mu ngabo za FPR. Twakoranaga imyitozo nayo, yabanaga mu mutwe wa gisirikare nayo, hanyuma bakoze umutwe w'ingabo zaje Kigali zana nazo. Iyo ntama bivuga ko yaba yaraturutse ahitwa muri Muyove muri Byumba ni Gicumbi ya none, aho ingabo za RPA zagabye igitero ikazana nazo kurwana, zikayirera zikayigaburira nayo ikabana nazo. Lieutenant Colonel Ndore akomeza avuga ko iyo ntama yakundaga abasirikare, ngo yabanye nazo kuva mu 1992 kugeza mu 1994 ariko irengero ryayo rikomeza kuba amayobera. Gusa mu gukomeza gukurikirana ngo haje kumenyekana irengero ryayo igihe yagiranye ikiganiro n'umushakashatsi akaba umusesenguzi kuri Jenoside yakorewe Abatutsi Tom Ndahiro, yatangaje ko abasirikare bayifataga nk'amatungo asanzwe abana n'abantu, ariko nyuma iza kurasirwa muri CND ahari abasirikare b'inkotanyi. Ndahiro ati "Ni itungo ryafatwaga nka peti, rikunda kubana n'abantu nk'injangwe, imbwa, ryibanira n'abasirikare nta kindi. Uretse kuba intama yaramenyereye abantu nta kindi kintu ivuze, yabanaga nabo, yashoboraga kuba ari inka, yashoboraga kuba ari ihene, itungo ryose buryo ryarezwe rikiri rito rigatwazwa kubana n'abantu ibana nabo." Yakomeje agira ati "Iyo ntama yaguye i Kigali muri CND mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 irashwe n'abasirikare b'ingabo zaho zari za Habyarimana. Urugamba rwo kubohora igihugu cy'u Rwanda ruvugwamo byinshi, ariko ibigarukaho na benshi ni ubutwari, umurava, kudasubira inyuma byaranze ingabo, byanatumye zihagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 mu Rwanda amahanga arebera." General James Kabarebe yabwiye abarimu bigishaga amateka bari mu Itorero Inyanza ko intama y'umweru yagaragaye mu ifoto hamwe n'inkotanyi yakundaga kuzikurikira ko atari umupfumu wazo. Ni nyuma y'ikibazo yabajijwe n'uwitwaga Apollinaire Bizimana ubwo yari amaze kubaganirira tariki ya 9/2020. Icyo kibazo cyagiraga giti "Tuzi ko ku rugamba ingabo z'u Rwanda zifata igihugu hari intama yagendanaga nazo. Ese iriya ntama yavugaga iki cyangwa yabafashaga iki ku rugamba?" Mu kumusubiza General James Kabarebe yagize ati "Intama hari ifoto igaragaramo. Nta gitangaza cyari kiri muri iriya ntama, nta nubwo yari umupfumu wacu, nta nubwo yaraguraga. Iyo ntama ngo yari yaratoraguwe n'inkotanyi zo muri bataye 101 yayoborwaga n'uwitwaga Kayitare." General James Kabarebe ati "Ako gatama y'abasirikare bakoraga parade imyiyereko nayo kayikoraga nkabo, bahindukira nako kagahindukira, kandi bataye yakwimuka nako kakimuka. Abasirikare baba bivanze ntigataka reka kamenya bataye yako kakayigendamo." Iyo ntama yagaragaye ubwo abari mu mashyaka anyuranye bajyaga gusura FPR inkotanyi bagakora umunsi mukuru. Ati "Icyo gihe habayeho imyiyereko nako kayikora neza nk'abasirikare, ariko tugiye guhagarika Jenoside intambara itangiye igisasu cyarayiturikanye karapa. Ntabwo rero ako gatama kahagaritse Jenoside." Wakoze kuba babanye natwe. Yari Katinesi nk'ibisanzwe. Dukomeze twibuka tuniyubaka. Ndabashimiye.